Nongeye kuguha ikaze wowe wifashe ukareba iyi videwo. Iyi ni Mega Comedy *180. Njye uri kumva nitwa Mark, mbahaye ikaze. Uyu munsi rero nabazaniye iki? Uyu munsi nanyarukiye ahantu ku kabari, twasanze umuntu yasinze. Umva uburyo yavugaga. Twagiye. Winjira niba. Wanyweye iki? Wanyweye iki? Ubushe. Bwo kwandeza yibagiwe. Wanyweye iki? Ubushe. Cyangwa wanyweye zaza yibagiwe icyo yanyweye? Oya, ubushe rata. Bwo kwande nyine. Amazina ndetse n'undi myirondoro by'uyu mwana ntitwabashije kubibona bitewe n'impamvu z'umutekano we. Gusa twakomeza gushaka amakuru menshi yerekeye kuri ubu bushera aba bana banywa. Twasanze nyiri kabari ntawe uriyo. Gusa wibuke gukanda subscribe, share, comment kugira ngo ujye ukomeza kubona aya makuru. Twaje kuvugisha boss w'iyi kabari ku murongo wa telefone, yabashije kutwitaba. Gusa nawe wakomeza kwibaza ngo ese ubu ni ubushera ki abantu banywa bagasinda bigeze aha? Twaranyweye amacuma ka mbere. Nitwa Mark, ndabashimiye.